kamatika ruka tukura kuraneza wikomereze niyo na akimani wibibona niyo mugisha ibiri mu rwango ewe ni ibintu bitangaje bya Karasire Aimable ntiyigeze asohoka muri nuza mwamenye ibanga ryo kunata impamvu batamusohoye muri mu modoka mwamenye ibanga mu ikunda tawasohoye muri mu modoka ibaza ariko aho mwavuka ajya kuburana ubundi mu rukiko ni mwamwavuka agiye kubukunganira umuntu uwo yakagombye kuba hari ariko bamuzanira mu tsinda bamugumisha mu modoka kugira ngo atagira iki kugira ngo atagira iki icyo murakize hari aho yari yavugiye rero abantu benshi bamwumvise yakubise induru ku munwa neza neza ati dore ba bantu yari yabivuze hakumwe mama Diana hari yabivuze cyagi ariko Karasire ntago ajya yiburira uko byagenda kose nubwo bamushyira mu kimuga ntago ushobora kubuyoberwa ko yahageze icyo ya message ye burya yahise hita tugiye kureba rero ibi bintu bya Karasire Aimable ni ibintu bibabaje cyane kandi binateye ubwoba ibi bintu naga tunambwene Karenza Karasire Aimable arazira iki arazira kurabona arazira kubera ko afite depression bitewe n'ibibazo by'amateka yahuye nabyo ibi bintu ntago ari byo bakunzi bacu bakunzi bacu no bacu ukuri ganza ndetse kuri tsinda no kuri ganza Shekina twongeye kubasuhuza tubashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu uburyo mukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu twongereho twagarutse kugira ngo twayibutsaga izo mbuga zombi nyine gira ngo muzigeho kandi musangaho ibiganiro bigiye binyuranye tugenda tubagezaho umunsi ku munsi none rero tugiye kuganira ku rubanza rwa Karasire Aimable inshuti yanyu mutaye muherutse gira ngo ubushize muheruka kumva ibya Karasire Aimable ni kera sinashize igihe duheruka cyagihe bwa mbere azanaga no gafuka uyu munsi bwo yaje uyu munsi bwo kuno byagenze biratangaje cyane rwose ni ibintu bibabaje kuno uyu munsi byagenze nubwo uburenganzira nyega ko atigeze anabubona none wo kongera kumuca ibyera aho ngo yaje kuburana none rero ngira ngo ni ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa cyenda mwaka w'2022 nibwo urubanza rwa Karasire Aimable uzaramba rwabaye ariko rwabaye mu buryo twavuga ko ari uburyo butunguranye twabyita ko ari uburyo butunguranye kuko abantu benshi buriya ntabwo bari bazi kuri urubanza ruri bube abantu bari barategereje batise urubanza rwe rwa mbere daboro yasomewe kuko duheruka kumva Karasire Aimable ari kuburana ku byo ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo cyagihe yazaga akavuga yuko agiye kwicirwa muri gereza yuko bamubwiye ko agomba gupfa byanze bikunze bamutega iminsi bagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo ngibyo twarabyumvise avuga yuko bakubitwa batotezwa mu buryo bugiye bunyuranye igihe yanazaga afite ntuza afite agafuka kasaka kare agafuka yaratwaye ku rutugu ahari uyu munsi nibyo ntekereza ko bagize ubwoba bwo kuvuga Karasire Aimable twakongera kumushyira hanze gutya akongera kuza yikoreye umufuka we urabona ko ari ibintu bari kurwanya cyane yuko media zishobora kongera wenda kumufata zikamwerekana n'uburyo wenda meze nta wamenya ariko uyu munsi nicyo turi bugende tugarukaho kuri uru rubanza rwa Karasire Aimable kuri uyu munsi reka nongere mbagarukeho mbasuhuze rero abadukurikira bari mu Rwanda mukomere cyane kandi twishimira uburyo mukomeza gukurikira ibiganiro byacu twose turabishimira turanabishimira cyane mu ntara zose zinyuranye z'igihugu tubasuhuza cyane mukomere cyane rwose twongeye tubabwiye tuti muri ab'igiciro ntago rero twakwibagirwa abanyarwanda bari hanze y'u Rwanda mwese abatuyeyo abariyeyo kubera ubuhunzi n'abariyo kubera ibibazo bigiye binyuranye mwese turabakunda cyane kandi mukomere cyane bakunzi bacu rero uyu munsi koko nibwo urubanza rwa Karasire Aimable burya iyo wageze imbere y'umucamanza burya urubanza ruba rwabaye nubwo wagera rugasubikwa urubanza ruba rwabaye uko byagenda kose ruba rwabaye nubwo haza mwinzitizi uyu munsi rero koko kwizi itariki rwa Karasire Aimable yaje ariko nongere mbibutse yuko ikintu cyari kitezwe cyane tutabashije kumenya igihe cyabereye kwavuga ko twese sinzi nta wigeze utangaza amakuru yacyo ririya isomwa ry'urubanza rwe rw'ubushize igihe yaburanaga abamusabira yuko yahagombye kurekurwa by'agateganyo uyu munsi rero ni ukuza urubanza nyine tujuru urubanza ubundi buriya rwageze ntago twavuga ko rurinjira mu mizi ruracyari muri detention kuko twaheraho ubushize byari bimeze kabone nubwo byaba byaranzwe ariko ikigaragara nuko detention ariyo yakagombye kuba ariyo iri kuburana niyo yakagombye kuba n'ubu rero icyo baburanye uyu munsi umwunganira bita Gatera Gashabana
nicyo yaburanye uyu munsi ariko yavuze ku bintu byinshi yagaruka ku bintu byinshi bigiye binyuranye ariko icyo Karasire icyo yaburanye uyu munsi ni icyerekeranye ikibazo cy'ikoranabuhanga ryakoranabuhanga ryo muri Singapore tujya tuvuga ryakoranabuhanga ryacu ryabaye ikibazo nicyo cyabaye inzitizi rero ntago uko mbibona ntago amakosa ari amakosa yo ku ruhande rwa Gashabana nubwo ubushinjacyaha buza buvuga ngo ntago umushinjacyaha buri cyavuga umushinjacyaha araza ubundi akanadaramatiza inkuru yari kugushinja ati kanaka yakubise umuntu we anavuga ko yagukubise nubwo waba arakubise umuntu rushye umushinjacyaha yari kugushinja we akoresha uburyo ashyiramo ibikabyo byinshi yamuteruye adimbagura hasi agira gutakora ibi n'ibi ariko nyine aba ari kugenda runeka ku buryo unaniwe kwisobanura wisobanura uvuga ngo ntabwo nigeze mukubita gutyo arabeshya ibyo ntabwo biba kuvuga ngo arabeshya mu rukiko ahubwo ikigaragara ugenda werekana n'iki n'ibimenyetso muri ndacya rero nubwo we kubwe yabonaga ko uruhande rwa Gashabana arirwo nako rwa Gakarasira Aimable arirwo ruri kugira gute arirwo ruri gutinza urubanza niko we abibona ariko mu byukuri mwavoka wakerekana yuko habayeho ikibazo cyo kwinjira mu ikoranabuhanga ry'urukiko kugira ngo babashe kumenya icyo bita kumenya urubanza neza no gusoma urubanza neza nyirizina uko ruhagaze nk'uko rumeze mbega ntabwo ushobora kujya kuburana utazi ikiburanwa ntabwo ushobora kujya kuburana utazi ngo bandeze iki ngiki ntabwo ushobora kujya kuburana utazi ngo niba Karasire Aimable ari kurega arandega wenda icyaha ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa amacakubiri cyangwa se arandega kugira umutungo cyangwa utazi inkomoko n'ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo rero bigomba kuba ntabwo ari mu magambo ngo icyango cyitwa gutya na gutya agomba kuba niba ari kurega umuntu amacakubiri ashingiye ku kintu iki n'iki ashingiye ku kiganiro Karasira yakoze ahantu ku mvugo iyi n'iyi ni ukuvuga ngo rero icyo yavuze icyo yakagombye ibyo rero iyo umaze kumenya ibimenyetso ni hahandi uhera gute ushimangira uti nshingiye ku ibimenyetso ngiye kwisobanura mu buryo ubunubu wamara no kwisobanura mu buryo ubunubu kandi ugiye kugarukaho ukabona uburyo ugenda uha umucamanza arigima ushingiye ku by'umushinjacyaha ku kirego yatanze nubwo gukorera urubanza ahanini rurunguranwa ntabwo rero bari kwinjira mu mizi y'urubanza nyirizina cyangwa se ngo bajye kuburana badafite iki badafite urubanza mbega nta rubanza bafite ni ukuvuga ngo icyo umwavoka yaburanaga cyangwa se yavugaga ahangaha ni ukuvuga ko bananiwe kwinjira muri sisiteme cyangwa se y'urukiko kubera ibibazo by'ikoranabuhanga wasanga barajyaga bakabona nta konegisiyo bagasanga urukiko ntirwabihizeho akenshi abantu kuko bajyayo bakagira ibi bintu byo guhuza ngo imanza ngo kwihuza ngo n'ikirego ni ibiki ababwiza ukuri ni ibintu biri mu Rwanda hose kera wandikaga ikirego wamara kwandika ikirego ukagenda ukaba wakijyana mu rukiko ukakidepoza ubungubu ngo bisaba ngo uzajye ngo uzakore ngo ikirego ngo ugende niba ngo ari ugukere imeri niba ari ibiki ngo uzagende wihuze n'urukiko ni ibintu bisaba ngo ukorane n'ikoranabuhanga ukibaza umuturage wa hehe utanazi no gufata telefoni biriya bintu ntekereze ko abaturage bakagombye kujya bagera barengerwa ko ibyo ngibyo ngo ntabwo wajya kuburana ngo n'ubundi udafite umwavuga ngo mwavuga ngo niwe ubikora kandi hari igihe umuntu aba avuga ati ndiburanira ntafite ubwo bushobozi ni bya bibazo by'ikoranabuhanga rero igihe bazi ko ikoranabuhanga ripfuye ariko sinzi impamvu ibintu bya Karasira urabona ko bigenda bitinda umunsi ku munsi iyo rubanza rwe rwaratinze cyane rwatinze kuburana ngo abantu bamenye niba ari bya bindi ntekereza ko ahari Karasira Aimable sinzi umuntu wigeze kumbwira ati Karasira Aimable barabizi neza ko arengana barabizi neza ko afite depression sibyo afite uburwayi afite ikibazo nta muntu ufunga umuntu ufite ikibazo nk'icyo ngicyo kugira ngo umujyane kuba wamujyana mu buscroge ngo urebe ibibazo byawe ugahinda ndaza kukigaruka icyo kintu umuntu yambwiye ni ikintu gikomeye cyane mbo tukigarukira rero kuri urwo rubanza hakaba ariyo mpamvu urubanza bavuze bati ntabwo urubanza rugombye gukomeza kubera impamvu izi n'izi arizo zishingiye kanani Gatera Gashabana yagaragaje ati ntabwo twakwinjira mu mizi y'urubanza cyaze ngo tujye kuburana tutanafite dosiye ngaho ibaze imyaka yose ishize tujye tuvugisha ukuri imyaka yose ishize batarabasha kubona dosiye iyo twakwega ukuntu twabonaga dosiye ari nabyo byanatwoherezaga kera uko byari bimeze mbere dosiye yabonekaga gute wafataga dosiye wagendaga ku rukiko bakaba hari icyumba cyo gusoma dosiye urugi nk'iko gereza zajyanaga abantu
ku nkiko bakaguhereza dosiye wandika gusaba kujya gusoma dosiye bakabatwara bamara kudutwara rero abanyururu mukagenda mukicara bakaguha dosiye yawe nubwo baguhaga gahe gatoya wenda ukandika utw'ingenzi waba ufite umwavoka yaguraga dosiye yamara kugura ahubwo sinzi ukuntu ibintu by'ubungubu bimeze yamara kugura rero dosiye amaze hano hari mwana wari kuvuga bati urubanza rwa Karasira Aimable ni tekinika mbo wamara kugura dosiye rero ikabuye ifite no kuri gereza ukajya uyisoma ugenda uyinyuramo byaragufashaga cyane kuko burya muri gereza bari abantu burya benshi iyo ugeze mutara neza ushobora kuba umunyamategeko ndababwiza ukuri ko hari abantu benshi bataha kubera ko bageze muri gereza akanaburana nta mwavoka hari abagero bakigiramo n'amategeko bikagenda bibafasha kugira ngo batahe bakarasira Aimable nacyo kibazo bafite aba bantu bafunze bonyine bura gutegura urubanza rwabo biragora kuko buryo urubanza ni urubanza nyine bisaba ngo be wicaranye n'abandi wenda munategurane banakugire n'inama niyo aba bantu bafunzwe bonyine bashobora no gutsindwa imanza kubera ko nta bitekerezo binyuranye hari abakuzanira za jurisprudence kuburyo nkagereza rimwe abantu nk'ibihumbi nk'icumi aba hari nk'uwarezwa ingengabitekerezo n'ibindi byaha iyo akayitsinda akaba yamubwira ati wowe hano ibingibi ndi kumva bitagize akababonye jurisprudence jurisprudence rero ni mu gifaransa ni ikintu ki ni urubanza ruba rwarabaye ndakuka iyo rwabaye ndakuka rero rubitegeko rukaba rwagufasha kuba waruburanisha hari abatsindwa rero ugasanga yatsindwa kandi aburanira urubanza rusa n'urwo hari mugenzi waruburanye hano rero Karasira Aimable hari ibintu ndi kubona ahangaha turanifashisha icyo ndi kubona ku kinyamakuru byana ni nabyo abantu bavuze batiri ni tekinika cyane ariko icyo twabashe kumenya aho ngaha hanini cyane tutarangira mu kinyamakuru nacyo ngo turi icyo kibivugaho icyo twamaze kumenya cyane kandi gikomeye Karasira Aimable nuko atabashije kugira gute turaya ko naho babirimo babigize nuko ntibigeze ngo banamusohora mu modoka urumva ko umwavoka yagiye kuburana wenyine sinzi impamvu batamusohoye mu modoka wenda tuzagenda tuyimenya ariko niba wenda bavugaga bati tumurekeremo niba bavugaga bati bizagenda gute ariko buryo se kujya kuburana bikarangira utanaburanye sinzi impamvu urumva yego bamugomeje mu modoka wasanga ari ukugira ngo bajye gutanga inzu uribuka ko Karasira yageze imbere y'abacamanza avuga amagambo akomeye cyane akavuga ibintu bibera muri gereza akavuga torture morale torture physique ibi rero biriya bintu avugira imbere y'umucamanza kujya kumusura ntabwo wabona igihe abikubwirira ngo azagira ariko yageze imbere y'umucamanza akabivuga burya amaradiyo mpuzamahanga bahari n'iki n'iki ni nabyo mpamya yuko uru rubanza ntabwo abantu benshi bari baruzi turaza kureba impamvu ni ukuvuga ngo rero iyo bigeze ku isi hose bakareba ukuntu abantu babayeho burya hari n'igihe Imana inanakora n'ibyayo cyagiye yaza avuga ati nyuma ya coga mu bazatwica bazabica muri gereza n'ibikingira ngo yaje abivuga muri cya gihe aheruka kuburana ati rwose hari n'umucungagere umucamanza yavugaga n'umuganga Violette rwose avuga ko amwibikiye igihe cyose azashakira azamunangura Karasira yarabivugaga biriya ni nk'Imana wasanga ari yamuzanye ikanamugezaho na style yajemo ikamufasha kugira ngo abashe kumvikanisha ijwi rye buriya Karasira Aimable aramutse apfuye aramutse agize icyaba muri gereza buriya yatanze abagabo bariya abacungagereza bariya abantu bari kuri gereza bo babwanga n'abaki bose n'urwego rw'igihugu rwa RCS nubwo birwa bavuga ngo porosesa bagena ashaka kwiyahura n'ibiki ariko iki kibazo kiranga Karasira Aimable yakigaragaje uburyo bakorerwa torture kandi ibyo ntawe bihakana benshi batanga ubuhamya kandi ngira ngo twese turabyiza ukuntu bigenda reka twisomere ngo urubanza rwa Karasira Aimable rwongeye gusubikwa kuri uyu wa kabiri zwa 9 mwaka 2022 noneho rero urubanza rwa Karasira Aimable rwongeye gusubikwa kubera imbogamizi zabayeho mu by'ukuri rero urabona ko yari yahaje mu gitondo ko bimeze kose sambiri yari yamaze kuhagera sibyo yari yahageze ni cyangwa se mu masaha moya ku rubanza nibura rwatangiye wasanga rwatangiye mu masaha ngayo gutyo ariko kubona ari imyamakuru yamaze kubyandika ku isaha ya saa tatu urumva ko yahageze kare none urubanza rwa Karasira Aimable rwongeye gusubikwa kubera imbogamizi zabayeho mu kwinjira mu ikoranabuhanga rikoreshwa n'inkiko zikagira ingaruka ku mitegurire y'urubanza
mwabyumvise kubera imbogamizi mu ikoranabuhanga rikoreshwa n'inkiko zikaba ingaruka ku mitegurire y'urubanza yabaye ikibazo kubera iki kubera ikoranabuhanga rikoreshwa n'urukiko ryakoranabuhanga ryacu se bakoresheje niba byarabananiye bakoresheje metode arikayike nibongere basubire kera impapuro bajye mu avoka yagenda afate impapuro bateguriye bari azijyane nkuko bazijyanaga aho kujya birwe bategereje ngo bizaza muri systeme nujya muri systeme yo gushakisha uburi sibyo bya bindi ngo byo gufunga iminsi 30 gasanga umuntu amanuza ukwezi system ariko se bampora iki nayo ngo ari kuburana ngo bamuhize kuburana ariko mu byukuri we unanemera ni icyaha buryo umuntu wemera icyaha nibyo mbabwira ngo ubutabera bwano mu Rwanda hari uba wagira ngo hari abagenewe kuburana uko bashaka ariko buri na mahitamo aba mu Rwanda reka tubane turangize ibingibi none rero izi mpungenge zagaragajwe n'umwunganira Karasira Aimable mu mategeko Maître Gatera Gashabana mu iburanisha ryo kuri uyu wa kabiri nzeri mu mwaka 2022 mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge hano turi gusoma ariko tubane tubyumvikaneho noneho ubwo yahamagarwaga yahabwaga ijambo Maître Gatera Gashabana yagaragaje imbogamizi zo kwinjira muri dosiye ku buryo batabashije gutegura neza urubanza bityo ngo ntabwo biteguye kuburana imbogamizi zo kwinjira muri dosiye zikaba zaratumye bati ni ukuvuga bajyaga kwinjira muri dosiye bagasanga se bacyuye Karasira Aimable agataha kugira ngo birirwe bagira hakugira birirwe bamufunga no kwinjira muri dosiye ari ikibazo gikomeye noneho rero yazabye ku rubanza rwakimurwa kandi bagahabwa igihe cyo gutegura urubanza noneho Maître Gatera rero Gashabana yanagaragaje ariko sinzi hejuru niba mwahumvise neza impamvu zatumye uyu Karasira Aimable ataburana izi mpungenge zagaragajwe n'umwunganizi wa Karasira Aimable n'uwunganira Karasira Aimable mu mategeko Maître Gatera Gashabana mu iburanisha ryo kuri uyu wa kabiri nzeri mu mwaka 2022 mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ubwo yahabwaga ijambo Maître Gatera Gashabana yagaragaje imbogamizi zo kwinjira muri dosiye ni igihato gishingiye kuki gishingiye kuri ya tekinoloji yacu ngo dushobashaka ko tuzagira tekinoloji nk'iy'Amerika nimusubire ku gakaramu mwandike kwinjira muri dosiye ku buryo batabashije gutegura neza urubanza bityo ngo ntabwo biteguye kuburana yasabye ko urubanza rwakwimurwa maze bagahabwa igihe cyo gutegura urubanza none Maître Gashabana yanagaragaje ko bagize imbogamizi z'abanyamakuru ngo basigaye bagoreka imvugo by'umwihariko ku bwisobanuro bwabo mu rukiko bakavuga amagambo yuzuye urwango aho yatanze urugero ntabwo nirirwa musubiramo uwo nguwo yaravuze ntitukaye tumuvuga n'uwo yatanzeho urugero nyine na YouTube channel ye noneho twikomereze yasabye inteko iburanisha ko bazagira icyo bakora kugira ngo abanyamakuru nkabo bagoreka imvugo mu buryo butandukanye n'ubwavuzwe babikosore nicyo urumva ko yatanze imbogamizi ebyiri zishingiye ku kuburanisha urubanza ariko urumva ko yanazanyemo n'ikibazo cy'abanyamakuru nyine ngo bagoreka imvugo ntekereza ko ari bya bindi bavuga ngo baramusatse bamusaka no mu bugabo we bwo hose hehe baragenda bakurura bagira bate ibintu nk'ibyo nibyo ntekereza kuko ndibuka koko twari twabivuzeho tubyamagana bya bindi byo kuvuga ngo turi kwamagana ibi bintu ariko araho twakuye inkuru Finarumo wayanditse nyine aza kuvuga cyangwa se wayivuzeho aza kuvuga yuko yumvise nabi cyangwa se yumviranye atari byo bwo ngubwo rero natwe tuza tuvuga tuti ok kuva ibyo bintu kuko atari byo ibyo yatangaje bitari byo ni sava ubwo ngubwo ni ibyo ngibyo birangirira aho ngaho ariko Gashabana bigaragara ko ibi bintu byamubabaje cyangwa se byamubresheje kubonana n'ubu ngubwo bakibivuga mu rukiko niyihanganire rero ubwo ngubwo nuko bigenda ku isi n'ubundi ntabwo uzabaho wishimye buri gihe cyose ku isi ugomba kubaho ukagira nyine ubustakre siko se ibyo nta nubwo binababaje cyane kuko
ikibabaje cyane hari ikikubabaza none kikagana gusonga umutima ku buryo kinagarukamo kinatimbyamo kinagira gute ikibabaje ni abanyarwanda nanone bari guhangayikishwa n'ibibazo by'inzara n'ubukene n'ubukohoterwa gusenyerwa kugira gute ubukizi bwa nabwo aribwo bwose naho ibyo ngibyo byo kuvuga ngo kuvugwa cyangwa se kugira gute ibyo byo ni ibisanzwe ku isi ntabwo umuntu yaburaho kubaho avugwa ni ihanganiro turamwihanganishije gashaba nakomere cyane ubwo nuko nyine niba ariyo cyangwa ubabaje mu buzima nyine nakundi twikomereze rero noneho rero yasabye inteko iburanisha ko rero ngo bazagira icyo bakora kugira ngo abanyamakuru nk'abo bagoreke imvugo mu buryo butandukanye n'ubwavuzwe babikosore uhagarariye ubushinjacyaha rero tuwa wundi ubushinjacyaha yagaragaje ko ibyo umwunganizi wa Karasira avuga byakabaye byaragaragajwe mbere kandi bakagombye kuba barashyize imbaraga mu mitegure y'urubanza ari gushyira sitege ngero uri umushinjacyaha cyansetsa ari umushinjacyaha bajyaga bakunda kuvuga ariko ni nyakwigendera no mudamu wa Faziri mukanya yashinjaga abantu ntago muvugiraho yaratabarutse Imana imuhere uko ridashira ajya ku najyaga bazi ukuntu yashinjaga n'icyo ariko na twarabibonaga ariko n'abamukuru arinda ukuntu bagushinja abashinjacyaha baragushinja banakubeshyera hari umuntu wigeze niba twari kuri ati umushinjacyaha arambeshyera biba binaba gusa ariko kuvuga ngo arambeshyera agomba kugaragaza ibimenyetso aha niho mpita nibukira nangwa ari umukobwa wagiye kuburana ngo umushinjacyaha akajya amushinja amuvuga amushinja ngo uburyo yafashe umuhungu ngo akajya ahatira ngo ahatira kugeza ubwo umwana akomeretse umukobwa kandi ari igikumi umukobwa cyakora ngo yari azi kuburana araburana rwose araburana umushinjamanza ati se ni iki cyerekana ko ibyo bintu agushinja atari byo umukobwa rero ati rwose cyerekana ko ibyo ashinja atari byo nawe uriya mushinjacyaha urabona ko ari gayare kuruta uyu mwana bavuga sibyo ati kugira ngo icyo kintu kishire kandi kinarangire uru rubanza mpise ndusaba ko rujya mu muhezo muri kwa kujya mu muhezo umushinjacyaha akaza agahatira nk'uko avuga yahatiye uwo mwana nk'uko umwana avuga yahagenda agahatira nakomereka nk'uko umwana yakomeretse naramuka akomeretse muhite munkatira ibyo mushaka kandi ntekereza ko icyo ahatira ari ufite ikinini igikubye inshuro nyinshi uwo mwana naza akabona atameze nk'ifi iri koga mu nyanja umukobwa yajegeje abantu mu rukiko nyine nubwo nguko rero umushinjacyaha amubajije bati urabivugaho iki ibyo avuze umushinjacyaha nyine yumvise amukubise inyungu atangiye igifaransa kikaba cyinshi nyine nubwo nguko ariko umukobwa yaje kuba umwere nyine byaje kugaragara ko bamubeshye kuko iyo hajemo ibintu byo gufata ku ngufu n'iki nyine urumva hazamwo ibintu byo bikindanye nawe kwa muganga n'ibiki ntabwo bigenda ngo kunyogendaga agira gutyo icyo nta bikabyo biba mu rukiko ubundi keretse iyo cyakora ahantu uburyo ufungwa mu rukiko nta kuri aba Karasira bafunze nta kuri aba cyuma bafunze kuko hari abavuze ngo bazagweyo nta kuri ya ba Theo b'umubavu na ba Silvestre Imana bafunze kubera ko bavuga ngo bari bagiye gutegura ngo uburyo ngo FPL yava ku butegetsi mu mahoro umuntu yari agiye gutegura ubutegetsi uburyo bwavuye mu mahoro arabizira nuko nguko none twikomereze rero uhagarariye ubushinjacyaha rero yagaragaje ko ibyo umwunganizi wa Karasira avuga byakabaye byaragaragajwe mbere kandi bakagombye kuba barashyize imbaraga mu mitegurire y'urubanza turaza kugaruka igihe urubanza ruzongerera none rero yavuze ko kuba bataragaragaje imbogamizi bagiye bahura nazo mbere biri mu bikomeje gutinza iburanisha none se bari kubigaragaza hehe nyine babigaragaza bagomba gutegereza niba bari kwinjira muri sisiteme bakabona kwinjira muri sisiteme ntabwo biri gushoboka aho bazi urukiko nibagera mu rukiko bazarubwira bati twebwe twaje kwinjira mu cyumba cyo gusoma dosiye dusanga ibyanyu ntabwo bisobanutse nibyo rero niyo mpamvu n'umucamanza turi buze kumva impamvu uko yabyanzuye ariko nyine ikosa ntabwo ari iryo rwanda rwa Karasira Aimable ikosa ni iryande n'iry'umucamanza urunze kuza kubundi bararwirukanisha so kurwirukanyije n'ubundi bajya kumukatira n'ubundi no kurwirukanyije bajya kumukatira kuko ari abagombye kumufungura bagombye kuba baramufunguye Karasira Aimable rega Karasira Aimable nta kinazira rya ni martyre ni victime sibyo wagawe kuba ahubwo hari icyo ari gukorerwa kirenze kurusha uko wamujyana kumufunga ibi bita ntaho bitandukanye mwigeze kumva umwana duhetse kugirana ikiganiro n'umwana w'umunyamakuru avuga ati hari abantu bize psychologie baho afite ndetse n'uza n'ubuzima gatozi
bakagombye kuba aribo bari kwantorotona bariya abantu bafite ibyo bibazo byose byirwa bajyane wawa nae yose nane ngo bahagize ibigongoramuco. Ibigongoramuco ubundi bigeze bibaho, ibigongoramuco by'umuntu wagize ikibazo mentale, ibigongoramuco ntabwo igisirikare kigorora umuco, ntabwo bira bishoboka, ntabwo udasigorora umuco, ntabwo iki kugorora umuco. Hari ikigo gishinzwe umuco, ntabwo ikintu umuntu wagize pressure akazoro idoha mu biyobyabwenge kubera pressure n'iki, ntabwo nguwo azazindukira ku ifunzo. Urumva ufunze nanesonye ngo azazindukira ku ifunzo ngo azazindukira ukazi n'iki, ntabwo ibyo ngibyo bizagira gute. Ahubwo ikintu gitegurwa aho ngaho ni igiki, ni ukwicazara bakavuga bati ugahura wenda hari mwatabihaye Imana baraje bakwigisha ijambo ry'Imana, akaza abantu bize busikoroje bagatangira kuganiriza kumva mu miterere yawe n'iki, agatangira kugira inama akwereka ubuntu bwa kimuntu n'iki, naho kuvuga ngo uzirwa wiga imyuga. None wamara kwiga imyuga wanasohoka ntubona akazi, none nambone n'ibikoresho ntugire gute, usubira muri bwa buzima. Idabo kugira ngo umuco ugende neza birasaba ko igihugu gihinduka, none cyaga gihinduka kikagendera mu muco wa twese kandi twese dushaka. None rero yavuze ko kuba batararangije bataratangaje imbogamizi bagiye bahura nazo mbere biri mu bikomeje gutinza iburanisha. Iburanisha ntabwo ryatinjijwe none na Karasira ryatinjijwe n'urukiko. Si byo se? Ntabwo ryatinjijwe n'uruhande rwa Karasira, byatinjijwe n'urukiko. None ariko ngo bigendanye n'ibyo amategeko ateganya bakwiye guhabwa igihe koko cyo gutegura urubanza, ariko itariki bahawe ikaba iya nyuma ku buryo iburanisha ritazongera gusubikwa. None se niba batabasha kwinjira muri dosiye izaba iya nyuma gute? Niko umushinjacyaha avuga. Kuko ngo wagomba gusoma, kuko ntabwo wagomba kuburana udafite utazi icyo uri kuburana. Ariko ngo hano rero umushinjacyaha hano iyo wumvise umushinjacyaha w'u Rwanda tujure umushinjacyaha yagombye kuburana. Ntabwo ndabona umushinjacyaha washinjura umuntu, ahubwo umushinjacyaha yakugereje imbere nyine abagiye kugushinja. Ubundi umushinjacyaha yahagombye no gushinjura, gushaka n'ibimenyetso bishinjura. Ariko uzanyereke muri dosiye ahantu uzabona wenda hari ibyaha, hari ibimenyetso bishinjura. None ariko ngo bigendanye n'ibyo by'amategeko yateganya bakwiye guhabwa igihe koko cyo gutegura urubanza, ariko itariki bahawe ikaba iya nyuma yo ku buryo iburanisha ritazongera gusubikwa. Nyuma yo gusuzuma ubusabe bwa Maitre Gatera Gashabana, urukiko rwanzuye ko urubanza ruzaburanishwa ku wa 7 Ukwakira. Ukwakira harya si ukwa 10? Ku itariki ya 7 Ukwakira, ni itariki ya 7 z'ukwa 10. Ubwo basubitseho ukwezi n'iminsi, kuko none ni itariki 2. Asubitseho ukwezi n'iminsi 5. Karasira rero yari yagejejwe ku rukiko. Karasira yagejejwe ku rukiko, ariko ntabwo yagejejwe mu rukiko. Ariko ntabwo yigeze asohoka mu modoka yamuzanye. Yagejejwe ku rukiko, ariko ntabwo yigeze asohoka mu modoka yamuzanye. Kubera iki atasohotse mu modoka yamuzanye? Kuki atasohotse mu modoka yamuzanye ngo ajye kuburana, ahubwo hakaburana umwavoka we gusa akaba ariwe uburana ibi ngibi? Wagira ngo urubanza hari rwari ruzwi uko biri bugende, kuko basanga bari bazi ko n'ubundi urubanza ruri busubikwe ntawamenya. Kuko ahantu uhita wumva ko harimo quelque chose, ntekereza ko umucamanza atari yiteguye kuri urubanza hari ruri bube. Ariko Karasira Aimable yasohoka, hari izindi nzitizi yari kwerekana zigendanye n'ubuzima cyangwa n'imibereho. Sinzi impamvu hano dushobora kugombe tumenye neza icyatumye Karasira Aimable adasohoka mu modoka yamuzanye kandi aje kuburana. Umuntu aje kuburana ntasohotse, none se ko yasohotse muri gereza kuki atasohotse mu modoka yamuzanye? Noneho urubanza ruzaburanishwa. Noneho nyuma yo gusuzuma rero ubusabe bwa Maitre Gatera Gashabana, urukiko rwanzuye ko urubanza ruzaburanishwa ku itariki ya 7 Ukwakira 2022. Karasira yaragejejwe ku rukiko, ariko ntabwo yigeze asohoka mu modoka yamuzanye. Urumva ntigeze asohokamo. Uyu rero yahoze ari umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda, aza kumenyekana cyane kuri YouTube avuga amagambo akomeye arimo ayaketswemo gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Kuri ubu amaze umwaka urenga afunze akurikiranyweho ibyaha birimo guhakana no guha ishingiro Jenoside yakorewe Abatutsi muri 2004 n'icyaha cyo gukura amacakubiri. Ibi byaha arabihakana. Urubanza rwe mu mizi rwagiye rusubikwa inshuro zitandukanye,
iki rero kikaba ari ikinyamakuru bita umuzindaro wo ku itariki ebyiri z'ukwa cyenda 2022 saa tatu na 51 cyanditswe na ntabareshya Jean Dodier. Twise umuzindaro ko ari umuzindaro wa leta, turabizi ko igihe akenshi kiba gikorera kiri mu kwaha cyane kw'ishyaka riri ku butegetsi, hari utabizi se abari mu kwaha cyane rwose baba bafanana cyane. Ni soma mbike niko mu kirundi babivuga. Igihe rushyashya n'iki hano rero abantu bati uru rubanza ni urucabana nko bita ngo DJ Pass inkora mutima. Uru rubanza ni urucabana, ni umwana wanjye w'umwaka yaruca, umwanzi w'igihugu akwiye kumanikwa, niko wavuga. Ndi rero ya DJ Pass inkora mutima SSB ahita mvuga ngo urakabwa. Noneho rero yihangane itekinika eri ngenda kuri yo itekinika riracyababaza. Noneho rero ari hano bavuga ati ni ukumumanikara ngahora ni bimwe bya cyuma ngo azagwiyo. Ukareba umuntu umusabira kuzagwiyo ngiyo, ukareba ese mana yanjye we iyo utabira umuntu ngo azagwiyo ngiyo, wowe uri kuvuga ko ubuzenzi. Erega iyi si abantu bose ni abagenzi, nta muntu uzayibaho ngo ature nk'umusozi. Ziko n'umusozi ubutura wajya kubona ukabona uraturumbutse urahirimye ukazashiduka, ndetse no ku munsi y'imperuka bavuga yuko ibyari imisozi bizahinduka amataba. Bishatse kuvuga rero yuko iyi si byanze bikunze izahinduka. Uvuga ngo cyuma zagwiyo ejo buri nawe ushobora ntiwamenye ibyo byose nari nazatura nk'umusozi aranakuze. Sibyo cyakora wenda shima Imana kuko agejeje muri iriya myaka akuze, nicyo wenda shima Imana. Ariko mu gushima Imana yagombye kuba nibura ari kuvuga ati ibyanjye uko bimeze kose ntabwo nakakwifurije umwana wundi, ntabwo nakakwifurije umwana wundi kuzagwa mu buroko. Sibyo, biriya bintu birababaje. Karasira Mabure rero yateye induru mu rukiko avuga ko abamufunze aribo bagombye kuba bambaye amapingu. Hano rero iyi nkuru gatoya reka turebe funze Aimable Karasira ariko bakomeje gutinya ukuri kwe. Iki kiriya kinyamakuru twakuyemo iriya nkuru ni ikinyamakuru igihe.com. Aho rero mu byo twasomaga cyangwa se twumvaga twari turi kumva ni icyo bita ni ibyerekeranye ni ikinyamakuru twabwiraga tuti ni umuzindaro, tubabwira ko ari umuzindaro kubera ko hari icyo tuba tubona cyangwa se tuba dutekereza. Hariya murabona ko mu byo bavuze tuba tugira ngo tugende duhuze turebe uko situation ziba zimeze. Mu byo bavuze ntabwo bigeze bavuga impamvu Karasira Aimable atasohotse muri gereza, nako atasohotse cyakora bavuze ko atigeze asohoka mu modoka. Urumva ngaho ibaze ni bya bindi tuvuga tuti ubutabera bw'u Rwanda. Umwavoka yatanze iki? Yatanze reka twivugire noneho tuvuge ukuri hari uko berekana. Umwavoka yagiye kuburana akurikije ko nubwo umushinjacyaha avuga ngo ntago yabimenyesheje, ariko umwavoka we yatanze ibarwa yerekana ikibazo uko nyirizina uko ibintu bimeze, avuga ati mu by'ukuri ibintu biteye gutya na gutya, ntabwo twabashije kwinjira mu ikoranabuhanga ry'urukiko kubera impamvu izi n'izi, ari nabyo kuko yagiye kudefana n'ibyo yagiye kugira gute n'ibyo yagiye kuburana. Noneho rero Karasira Aimable wagombye kuba nawe yasohotse mu modoka ngo ajye kuburana, ntabwo yigeze bamwemerera kwinjira ngo ajye mu modoka ngo asohoke ngo ajye agire hanze. Urumva agende yinjire mu rukiko kubera iki? Kubera induru aba akigera mu bantu akigera aho ngaho yageze ahantu ababonye ahantu ari buvugire naho ari buruhukire ngo yo induru ayiha umunwa ati aba bantu ni abagome ni abicanyi karahabutaka ni bimwe bya Mamadiyani nawe yagiraga akavuga ati aba bantu ati ni ibingibi by'ubundi bwoko ni gutyo gutyo ngira ngo imvugo za Mamadiyani uko yabivugaga byo ngibyo ngira ngo turabyibuka. Ari kurebe uyu munsi noneho bamugeze ku rukiko bati guma mu modoka urasohoka kujya he? Ni bya bindi tuvuga dore ubutabera bw'u Rwanda. None se ko umuntu yaraje kuburana none yaza kuburana bakamwangira bakamwima uburenganzira bwo kuburana, buriya umwavoka ni nk'aho yaburanye kuko yaburanye inzitizi. Ariko nawe
ntazi impamvu Karasira ataje aho ngaho ngo aze kubona ngo yibaze kuzana umukiriya baza n'umukiriya we nibarangiza wajye kuburana wahubwo yakagombye ngiye kuntu mbibona wenda byari no kuba byiza cyane yagombaga no kugira gute yagombaga no kurevandika akavuga ati ntabwo ndi kubona umukiriya wanje ntabwo ndi kubona umukiriya wanje noneze ndaburana umukiriya dari mbakaje mu rukiko ariko urumva yahise aburana ndeko yerekana inzitizi byose cyacyo bashaka kugira ngo wenda ibyo ngibyo bive mu nzira kugira ngo bigumye bitinde nabyo ibi ngibi bitweretse yuko urubanza rwa Karasira barutinza ku bushake bafite impamvu bashaka kurutinza barutinza ku bushake ku bushake hari akantu nigeze kubabwira kare ndi buze kubavunguriraho mbabwira nti hari umuntu ugeze kumbwira ati Karasira Mabre bakomeza kumukanyaga kugira ngo barebe ko yahindura mayindi yahindura ibitekerezo byo kubera ko bazi ko nta cyaha afite na gitoya bakumva basa ngo nk'abamujyanye wawa cyangwa se bamujyanye ngo mu kigo ngororamuco kugira ngo bumve ko mu mutwe we yamwisibamo ariko bakagumya kureba bakabona Karasira ibitekerezo bye ni bya bindi ni wa wundi ni kwa gitekereza mbega aracyari wa muntu ohamye kandi ufite ibitekerezo bikomeye mu mutwe we rwose ucyumva ko ibintu yagombye guhinduka ukibona ko abantu bahemukira abanyarwanda kandi bari guhemukira uwo ari we wese none akavuga ati rwose ibi bintu birakwiye yuko urumva akavuga ati ibi bintu birakwiye neza yuko ibintu byahinduka ubutegetsi bwa FPL bukagira gute bugase bukavaho ibyo ngibyo FPL kubyumva yumva ko arizo kirego Karasira Mabre araza agumya avuga ati njyewe nagize ikibazo cya depression sibyo naricuwe mu buryo bumeze gutya na gutya akabivuga ibyo ngibyo rero mu byukuri mwira ngo mwajyaga mubona yiba bamamagaje ndakaza avuga ati ibingibi bambwe ngo sinkaje mbivuga cyane kingi cyari wakaza akabivuga Karasira ruko no yimereye mu byukuri umuntu ufunga Karasira sinzi iki kuko Karasira ukuntu yimereye ntawe yagiriye nabi ntawe agize gute ni ibibazo we yihure nawe ari umwana ibyo bibazo uhuye nabyo bipfane kandi mu byukuri ku ruhande rumwe niba Karasira aracitse ku icumu hariho umuryango wa Ibuka ibuka ni iki no kwibuka nyine ibyo ngibyo ibyakubayeho ni iki ukibaza impamvu bari kubashadashaho Karasira we ibyo ngibyo yibuka kanavuga n'ibyamubayeho kandi kubivuga nibwo buryo bwo gukira noneho bwo kugira ngo mushakire wenda abaganga bagumye bamusove bamufashe bikamera nka bya bindi wa mwana yatubwiraga ati ikibazo kiri mu Rwanda gikomeye n'ibibazo ubona biri mu miryango n'iki kwicara n'ibiki byose abantu byarabarenze bitewe n'ubuzima bitewe n'ibibazo by'amateka n'ibiki nkaho babashakiye babuscroge wenda ngo bashyire mu buscroge kuri buri kagari kwa kundi bagenda bashyira hano ahubwo bakabapfukira nabo abantu bakakomeza bagenda bapfira n'abahura n'ibibazo birengeje ibyo bahagombye guhura nabyo bakunzi bacu rero bakunzi bo kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda ndababwiza ukuri yuko ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane twakagombye kuzirikana aho kugira ngo bajye bahora birwa bapfu busa birwayo kanaka yarebye birwa birwa nka mu nkono z'abantu bareba ngo ngo kanaka yatetse iki yariye iki ngiki yariye gutya yaryamye gutya yasinziriye gutya ndababwiza ukuri yuko ibi bintu nta kintu byatwubakaho uretse kudusenya usenya abanyarwanda burya ngo usenya urw'umutiza umurindi sinzi uwatijije inkotanyi umurindi wo kugira kuko ibi bintu byo gukandamiza abantu ni ibintu bibabaje cyane none se gupfukirana umuntu wahuye n'ibibazo kandi ibibazo neza ubizi ko byabaye ukanamubwira uti ntukabivuge burya biba ari ukumwica bwa kabiri sibyo noneho kugerekaho ngo ugiye kumufunguka urumujarajaza ni bya bindi rero buriya yambwiye ati buriya Karasira Mabre kumufungura bya ni ibintu byashoboka ariko ikibazo gihari ni ikihe ikibazo gihari gufungura Karasira Mabre agihagaze ku ngingo cyangwa se cyumvaho ko yavuga ariko kumufungura yemeye guceceka ntavuge ntavuga ukuri yabonye cyangwa se ukuri abona ntavuga ibyamubayeho ntabwo ibyo ngibyo yabishobora ahubwo ukuri yakugenda batinze urubanza kuko ntabwo bishoboka ubusa abandi banyururu ntibaburana none se kuki binjira muri sisiteme y'urukiko ku rubanza rwa Karasira bakabura dosiye nuko sihari aho ngaho niho hantu ushobora gutira akabazo dosiye ya Karasira Mabre ntihari urumva rero mu by'ukuri ni ibintu none urana waraje ageze ku rukiko nibageze aho ngaho aho yabonye abantu avuga ati yo ndi hariya kuri gereza nyine ibyo ngibyo se yaba ari kubibwirana buriya nubwo Karasira Mabre yageze hariya message deja passé message yamaze guhita kuko yageze ku rukiko ati yo indura yihumunwa avuze induru rwose ati mubyumve
aba bantu banyamika maroze nibo bakagombye kuba bayambaye kuko nabicanye ni iki rwose ndabibabwiza ukuri kandi ndabibahamiriza utabiza ubwo ngubwo ntateze kuzabimenya azabibona nawe ariko bamwishe nicyo kikarasira umabru urebye aho ngabo ngubwo yavugaga mu byukuri rero nibyo njya nkunda kubwira abantu u Rwanda dukwiriye gushakisha uburyo twubaka u Rwanda twiyubaka kurusha uko twubaka abantu abanyarwanda dukwiye gushaka uburyo twiyubaka tukubaka n'u Rwanda kurusha uko twubaka iki kurusha uko twubaka abantu sibyo kuko nakubwiza ukuri turababaje tugeze aho tubabaje tugeze aho duteye agahinda ngira ari abantu njye ndeba nkumva birambabaza cyane Karasire Mabu rero umuntu w'inshuti yanjye rwose pe yari umuntu w'inshuti yanjye twari tunaturanye akenshi na kenshi Karasire Mabu ntiyigeze ntuka nkuko namutangarije kuko namuvuze cyangwa se kuko nagize gute yagiraga ikibazo yarambwiraga ati ngize ikibazo Karasire Mabu iyo yagendaga agiye kwitaba yarambwiraga ati dore muvandimwe rero ni wowe uri hafi yanjye rwose mu byukuri ni wowe nziza hangaha ngiye hana nibigenda gutya na gutya biragenda gutya akora umunsi umwari giye Karasire Mabu ngigeze kugenda ndabyibuka icyo gihe cyakoze bishobora kuba bitari byagenze neza kandi cyakora ibyo banga ryo yararipfanye pe aragenda turamubura umunsi wose ku buryo nagiye na saa saba z'ijoro nkasanga Karasire Mabure nkamubura Karasire Mabure bayo ngiyo naje kumubona mu kindi gitondo kindi gihe mbona ni nk'umuntu umeze ukuntu umusatsi wabyize ukuntu mbona rwose ariko hari ukuntu mu mutima we kisa na vapara ukuntu bitameze neza kamaze saa wari uri hehe ati bo kabona ntago ari gushaka kumbwiza kuri icyo gihe wende ibyo bangara ari gumanye ariko ubundi mu byukuri Karasire Mabre yari yaragowe ariko no kubresa niho gukora mu gisebe ki cy'umufunzo kandi iki kigize gute nubwo nuko ubuntu guca igisebe umuntu akajya gumya kubitamwe inyuza kubitamwe icya kubitamwe iki dufite ngo iki mwagombye ko abantu bari kugwanira uburyo barengera Karasire Mabre dufiye abo twagiraga societe civile hano zikora cyangwa se zagira gute twagombye kubunga ubu turi ku Karasire Mabre nta kibazo ngo yagombye kuba afite cyane cyane kwizigereza umuntu wafunga ngo iminsi 30 ngo gukora iperereza kandi barakora iperereza ku byaha bavuga ngo baboneye kuri YouTube none se muri niba baraboneye kuri YouTube ntibihari araho byagiye ni nkaho bamufatiye mu cyu araho umukecuru avugaga imakire makire rimwe na rimwe hari igihe ujya ubona avuza akantu kazima uriya marimake avuga ngo gufunga ngo umuntu ngo wambaye ubusa ngo yambaye utwenda tubonerana ngo ugiye kumufunga ngo iminsi 30 ese iyo iminsi 30 ku mugari avuga ati ese niyo kujya kureba aho yaguriye iyo myenda niyo kugira gute kandi umuntu wamufatiye mu cyuho umuntu yafatiwe mu cyuho ngo umuntu ngo uracyari mu iperereza ni ryo ku mugani ni ryiki ukongera ugaruka nk'abamporiki ngo bari mu iperereza kandi bamporiki deja yemeye icyaha umuntu wemeye icyaha iperereza riba risigaye n'iki ko ahubwo aza mbere y'urukiko agasobanura uburyo yakoze icyaha urukiko rutaba convinke rugahita rukavuga ruti ukwemera icyaha kwawe ntabwo tubyemera naho ibyo ngibyo kugira abanyarwanda buzuye mu magereza baruzuye bameze gutyo wagira ngo ugize gereza ntakarota wenda si twose ariko ahantu henshi nta magereza mu Rwanda hakikubitiramo ziragere nubwo ngiye mbyita hari aya magereza yo kwa za Kabuga he abantu bajyo ntibanabura no kumva ngo yatashye bo ibyo ngibyo twicya Karasire Mabre tugisoze ubwo tuzakomeza dukurikirane ariko Imana ikomeze murinde aho ari hose Karasire Mabre shuti yacu Karasire ukomere kandi ngira ngo kurubona n'abandi bagombye guharanira uko kuri babona maze tukayazareba uburyo twazaguhuza kandi total bitinde biteyubuke ukuri kuzajya hanze rwose kandi nzi ko Imana izakomeza ikamurinda ikamufasha mukome upfa ko ufite ukuri gusa kandi nta mbere kufite ku mutima Imana iri kumwe nawe kiganiro rero nakagaruka ni mwizerwa Silva President Peace mbera kuri I Kigali mu Rwanda mukomere tuzongera kandi mukomeze mukore subscribe like na share ukuri ganza shekina izo mbuga uko ari eshatu kuri ganza gukomeje kuganza kandi ugomba kuganza nababwiraga impungenge twagiye tugira na n'ubu mbabwiza ukuri ziracya ntabwo aho zirajya numvise umuntu wabikoze anigamba ngo mwiza ngo namuhize ngo mu bihano ngo by'amezi atatu
ngo ku buryo ngo ntakize ngo ntajyagira gute ariko burya imana niyigena byose kandi imana niyireba byose babwiza ukuri nawe ku bwanje ku mutima wanjye we nubwo mba mbivuga gutya nta rwango ntanda y'umujinya ntaki nta iyo umuntu yakoze ikintu nge njye mbabwira ngo niba wakoze ikintu umva arizo swingi zawe zikiri bukongerera ubuzima cyangwa kiri kuri bugukiza indwara urwaye cyangwa kiri bugufashe urumva uko ari njyewe muti ku icyo kintu urumva ugenda wishimisha ubundi imana izasigara ifite uburyo mwizerwa izamufasha kandi izamubeshaho ikamukomeza sibyo niba ari uwo munezero we ntago abana tuzabura kubagurira iminezero y'abana sibyo tuzabagurira udupupe tubagurira uduki biya bifata nk'utuntu kudupupe nuko nguko rero mukomere cyane mugubwe neza kandi turabakunda dukundane nkuko imana yadukunze mukomere rero kandi mugubwe neza ciao.